Ibituma hasi. Ase ibiti no hasi yazamutse ibiki wowe? Ni ukuri si Imana. Wabaretse. Va mu nzira mwana. Ese wagabanyije mwana, usaka akanya ndashoje. We, ubu urasoje. Usaka akanya ubonye nshoje mwana. Se ko mba mbona witarutse, Ubundi witwa nde? Nk'ubu nabomoka ngo uvugishe abajene. Nitwa Gira Amata. Icyo nshaka kumenya. Soje kabisa ndagashoje. Ariko se we ntabwo urangiza gukora ibyo ukora ngo tugende? Mbona soje aferi sha. Kabisa. Bebe uranyemeje. Cyangwa ni ubwa mbere mbonye umuntu. Uriya mupira uku kuboro nkwereke. Ariko Cyangwa uyu mubebe ameze Yewe babanze munyishyure. Icyo twapfanaga cyaragiye. Ubundi mbabone. Gwiki? Inzira yabaze mwayibonye n'umuryango mwinjiyemo mwawubonye. Kandi ndaguha icyatanu. Genda guha bibiri. Ere. Tangiye kukuzamura. Sha nkomereze aho nakoreye. Mushomero nakoreye. Cyane mugakina indama. Ngende inda y'insirimu. Uri imetisi. Ndi imetisi. Kirangarura bitatu atanu. Jesus. Ehe, bitatu. Ingahe? Twavuganye ngo iki? Ubwo si ubwo nawe nakoreye angahe? Ehe. Nyishyura aratasheri nabonye ari wenda ari banzu rero ariko n'ubutaha uzagaruka. Turongera Mwereke, dusubire. dore. Reba, umbwire ndikuzamurire, banza unyishyura nakoreye bwawe. Ntabwo byakunda. Reka reka uzagaruka mbere. Gusa Reka reka. Mu gitondo Uretse abanze banza. Ahubwo urabihe mu gitondo. Muhaye bibiri. Reka reka ntabwo njye nabyavamo. Njye nkaba nguhaye inoti y'umutuku. Dore nkugure na fanta umunsi wabikoze neza. Me, reka nkubwire. Bitanu. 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 Baba we. Mpereza hano. Agakine nanjye. Mbere wanjye. Umva se ngaho ngaho. Ubaye musohoke mugende. Uretse reka dukore. Ego ko. Nananiwe sha mwana nananiwe. Dufite imigongo se. Ka mugongo Sha uracyari. mufite imigongo ariko njye na ego mujye mumenya ko nahura n'abazi. Ubu se aka ngaka hari aho kakugejeje. Ntugeze kugenda nkubwira. Nagize ngo ni urwavuye gusa. Harya ngo witwa nde? Ese wagarutse kuvuga? Sha, urabehera ubusa nzagutsindira kabisa. Dore umwana. Sha. Uri mwiza urakanyura. Yakoze Imana irarema. Hasi musohoke mutahe rero. Icyo twapfanaga cyarangiye. Ibyo twigendere mbona undi kishe umuntu. Oya mugende, musohoke mugende. Noneho abakiriya ko mbona batari kuza. Aha. Ni izi ndaya Salama muntu wanjye. Mwah. Ese byo uzajya unazamuka? Wandeka. Ntabwo nkeneye umugabo kuko nazamuye. Kagaburirwa ibisiga. Njye ni buri mugabo muri gushwana mu bintu by'ubugoryi. Oya. Uyu munsi nawe umva nafashe umwanzuro. Ukuri nje hano ngukeneye. Umaze iminsi uba hehe? Akazi karameranye ibyo mu rugo. Siko ngiye gusara. Wasara kundusha se shana? Ntabwo wasara kundusha pe. Mbwira rero hagarara urore. Nafashe umwanzuro. Nta wundi muntu ari bwongere gukora hano usibye njye. Bebe bagwaye abo ngabo ari abatipesi. Bitanu bitanu ariko nawe iminota ibiri ibiri bitanu se ndabikorera usibye njye wananiranye. Ahubwo bebe ndi kumva wowe wanayabonye ahubwo tujye n'ungurire n'akantu ninywere nkore ndi mu gakoni. Utajya uburana n'ibibazo ubu noneho byagenze gute kuri iyi nshuro? Sha nkubwire. Si wowe tuva hamwe nkabajya nkubwira buri kimwe cyose. Undangira umurozi. Hagarara urore. Winseka. Ndakubwira ngo ndangire Sagira umurozi. kakunesha umutwe. Mbwira. Ikibazo maranye iminsi. Wa mugabo wanjye arifata akarara muri salo. Kujya kunywa inzoga aragenda akanywa agasinda n'aho atahiye. Akaza akarara muri salo. Nawe kumbe ngo avuye mu buraya. Ahubwo nanjye nari nkazi. Ubu kuki utabimbwiye ko? Ubwo nari ndi gutekereza ati nanjye nzaza gushaka mbikubwire tumushakire umurozi. Gusa sindabimenya neza, ntabwo ndabyizera 100%. Ariko nimbimenya nzajya Sumbuwanga. Sumbuwanga? Tanzania. Ahubwo reka Nza namubabaza ndamutse nsanze ari byo. Ahubwo se ako wa murozi w'iwacu ko yarapfuye? Ntabwo arapfa, ari ukugira ngo utwike amatike yawe ujya Tanzania, waza tukajya gushaka Florida, twajyayo tukamurogesha. Yankora nk'ibyo naba nshaka. Umwana azi gushora mu bintu. Wabonye ejo umwana yari afite Fa. Viye ni mubi, ariko umwana ngenda ashaka kuzabwira mama. Ehe, uzibeshya kumenemo iby'imbere wumva ako kanya. Nzabwira mama, wowe ubona atari kumuhemukira. Mureke nyine, ubwo igihe azabimenyera n'icyo ubwo se ubwiye nka bagahita kwasamo ikintu waba uri kuzira iki? Ubwo se uramwizeye? Ariko nawe wabigishwe, bari abagore bose bo muri karitsiye, ninde ujya kubakorera ibyabo? Mbese ubona kiriya kigabo cy'iwanjye cyo kigomeza kidaradara, uzi ngo guki? Ariko uracyafunze mu mutwe, ubwenge. Impamvu aza akaryama muri salo ariko tujye kumurogesha gicucu kugira ngo ubashe wubake, uko na bano bagabo b'iki gihe wabashobora utabavangiye. Dupanga umunsi, dupanga umunsi. Icyo nicyo. Nababaye, ndakaje, byihoreye. Uyu munsi ndamugura rwose, ndamugura. Ahubwo reka nkubwire, we atari bya bindi byawe, wowe nubona nyine igihe cyose uzabonera ngende tayari. Ubu ikibazo ni wowe nubona umwanya igihe cyose ndahari ku bwawe, uzahita umpamagara uhite tujya mu mwanya. Kangende rero, kangende njye kuneka neza, making sure ko ibyo bintu ari byo. Ni izina ry'Imana, nzakwisangira hano mu gitondo cya kare. Rega nibyo, ariko abagabo ntabwo nibyo, arasambana, umugabo wawe arasambana. Ase urabizi neza nako ugiye kunsaza koko? Arasambana, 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 agenda abizi neza. Byihorere. Cyangwa ujye unanyuzamo n'ishyu ukubite. Ndamukubita. Ntabwo yanakunanira. Nimara kuvana kwa Florida niho tuzamurika, nkajya mukubita. Ujye ukubita. Nzajya mukubita yambaye ikabutura. Ushaka uzamuraze no mu ngunguru y'amazi, buriya abagabo bagirwa no gukubitwa. Yereka ngende, ubwo nza uzabona nguhamagaye. Uzampamagare. Sawa, uramuke. Ngaho genda. Asubiye indana yihagarara mu bantu kumva ko Uyu munsi umukiriya aho abakiriya mba ninjye wawe, mba ninjye wawe. Ntabwo waramurongoye, waramurongoye. Reba ninjye wawe. None se akabagore ni ibigoryi, buriya rero kirabyemeye, uzamwitegeza kwici se birandeba, shaka azaguca umutwe. Najya wa wundi mperuka kugura ni wowe. Mva ni njyewe, ni njye. Wowe ni njyewe kiriya, ni njye wabonye. Nkawe niwo utuma umuntu akibona abakiriya. Ubundi ngewe utabona. Ntaka se ubundi muzehe, twebwe ntabwo tubona. Ntabwo nakwirirwa njya kure. Ntabwo uri kutureba. Oya, wanjye namubonye, ntabi wanjye namubonye. Twigendere. Ngwino twigendere, twigendere. Kariya gakobwa nako tugomba kugafatira imyanzuro. Nose urabona bose atari we ubajyanye, warangiza ukansakurira. Uzi njyewe none naramutse nyifatira imyanzuro, reka tubirukane hano ku itseta. Ibyo ni byo sawa, si wumva se? Hari njyewe ntabwo nakomeza kubyemera. Ngenda oya, ndabibwira ngo mwari bikomeza kubinyemeza. Baviye aha rimwe mu cyumweru. Wapi, ibyo birumvikana, ariko mwana jya uba umuntu mukuru, ubanza utwara ibintu gahoro. Oya mwana, njyewe ntabwo ngaho rero uriya si we. Uzi ko ari we mwana, kasi ka gakobwa kuko uri wa muturanyi. Sibyo mba nkubwira se, sibyo mba nkubwira. Peti nanjye birandenze, noneho ndajya kubyibwirira meri ko ibintu birakabije. Sibyo mba nkubwira se. Ngaho reba. Biriya birakabije, noneho nanjye ndemeye pe. Ahubwo se nta kuntu twakitsimba viya ataratubona kumva, kugira ngo nitugera mu rugo tuze kumva akamuvamo. Uzi kumva ukuntu yibaraguzwa. Ndabona ari wa mukobwa wo kuri wa muturanyi, sibyo? Wowe kanjye kureba Mary usigaye wubacunga, sibyo? Ariko ntabwo byagarukira aho, nanjye kandi ndebe ikintu gikora. Ese ubu urabishobora? Ndabishobora cyane. Nshobora rwose ngiye. Tugerageze turebe ari iwanjye. Icara hano. Ese musa ubu ufite amafaranga? Ntabwo ikibazo ari amafaranga. Mana we. Mana. Gira vuba vuba, gira vuba vuba turebe ko twagira ariko. Mana. Amafaranga ndayafite ngewe. Ndayafite. Gira vuba ariko tugire ntabwo. Wabonye? Bigera tugire shati. Ariko ntukiheke amari. Ntabwo icyo mbereyeho. Mva ikote riwe. Ni ukuri pe. Okay, ufite amafaranga. Nizere ko amafaranga atari icyo ubuze. Amafaranga ntabwo yawe. Umva muze, njyewe sinjya ndipana, papa ndamubonye. Umubonye gute? Ntabwo usanzwe umubona. Papa, ntabwo nsanzwe mubona. Kuri iyi nshuro noneho umubonye ajyanye n'umukobwa wawe mu nzu. Uramuzi? Buki, bigenze gute? Bwiza. None se. Ahubwo wantindiye. Wantindiye rwose njyewe. Mbe n'agasengeri keza mana. Ibyo ndabibona. Yinjiye iwawe mu nzu. Njye ntabwo njya ndipana. Ibyo uvuga urabizi neza. Ndabizi neza. Yinjiye iwanjye mu nzu mureba n'amaso yawe. Iwawe. Muzekwize? Muzekwize. Ndakwereka. Ndamusangayo njyewe. Uramusangayo. Nonaha. Nonaha ubu tuvugana. Ahubwo nutinda urasanga anabirangira. Ako kari agakobwa nzakice. Uramubonye neza wowe n'amaso yawe. Ndamubonye ibyo mvuga nuko. Nonaha. Nonaha. Reka njye nimufata. Sha ndakugurira ibishoboka byose. Niwe muntu urompaye amakuru. Ahubwo ihute. Nushaka unamwica. Mama noneho papa turamwiboneye. Akoze iki? Ari kumwe na cya kiraya cy'igituranyi cyarahebwe. Ari kumwe na cya kiraya cy'igituranyi. Uriya mukobwa kwa Karoli? Ako. Yananiye sida we. Izo ni mwaka byawe. Mana we. Niba dutaye akazi pe. Nta kibazo ariko. Sheri ubaye iki? Ubaye. Yego sema. Se ni mwebwe. Mama dore nibyo nakubwiraga. Umva. Papa guca inyuma. Ariko mwana wa genda ndaza kukwereka utuntu nikorera, Sawa. Kuko siko arananiye. None muze. Wewe n'umukobwa wanjye mu nzu yanjye muri gukora iki? Ako ariya. Wewe ni umukobwa wawe. Urayadebura ndambiye. Nawe mbese. Wice. Umwana wanjye nawe wari uri gusambana nawe. Oya nta mukobwa. Kubitsinjagera gasuzuguro kabi gusa. Yambobora mu nzu yandi. Iyo ndindagira idayi ni hehe? Agarine. Adarine! Uzongera ugeze aho.